umubano utameze neza hagati y'umuntu n'undi ahubwo bikaba ari ya system ya munyumvishirize sinzi uko nabivuga cyangwa sinzi uko nabyita gusa mu kwisobanura kwa Jean Paul yaje no kwivuga neza aravuga ati nge bibaye ngombwa ko uyu muntu naba ndi kumutuka cyangwa se naba ndimo kumusebya ati nyina babwiza ukuri yuko uyu mutezi rero tutarahura n'umunsi n'umwe ati mwambwira gute cyangwa se mwanyemeza gute yuko uyu muntu naba ndi kumutuka cyangwa se kumusebya cyane cyane ko nuhagarara icyumba kiburanisha yavuze ati ese koko gutukana nyacyo ni icyaha cyangwa se gutuka umuntu nabyo twabyita ko umuntu abakoze icyaha Yego. Nayo nguko muhi. Umeze ute? Twese hamwe. Kasa mutwe. Ko umwise. Mose byakomeye no. Byakomeye turi ku rukiko rwibanze rwa Nyarugenge aho twari twaje mu rubanza rwitwa Nkundi neza. Jean Paul. Wahoze ari umunyamakuru wa Nubu ni umunyamakuru ko nagaragurwa isi. Akanya ntabwo ari mu kazi. Ntabwo ari mu kazi ubwo nyine tuvuga ko mu minsi ishize yari umunyamakuru. Hanyuma rero muhire watangiranye n'urukiko ariko ubwo bufite ndabona telefone bigusaba kuyikura mu isogisi oya nago ngomba kwikura ubyageze bite urubanza cyangwa se kubiburanisha ryatangiye ahagana mu masaa 4 zirenze iminota yego aho icyumba kiburanisha cyari kirimo nyine ubwo nubwo nabashinja cyaha babiri akabamo n'abandi bakuriye urukiko cyari bakuriye icyumba kiburanisha nabo babiri harimo n'umwanditsi umwanditsi w'urukiko yego ubwo Jean Paul yageraga imbere y'iburanisha cyangwa se mu cyumba cy'iburanisha yatangiye ariko ni ibintu byajemo n'urwenya rwinshi ni ibintu byari mu rwenya rwinshi aho bamubaza ati Jean Paul umva umeze neza ati nta kibazo ati Jean Paul ati urwaye ibicurane ati yego ati ndabirwaye hariya baba bagomba kugukurikirana akantu ku kandi uri kurya neza uri kuryama neza ati Jean Paul se ati witwaje amazi ato ati nari nyibagiwe hateranye inyuma urumva n'utu nari haje mutuntu tukugusetsa cyane ariko iburanisha ryatangiye nk'uko mbivuze mu masaa 5 gutya renga indi minota Jean Paul nkundi neza wari wambaye rinete ndetse ni muzankano ari imbere yasobanuye byinshi cyangwa se yarezwe ibintu bitandukanye birimo nko kuba yaratangaje amakuru y'ibihuha ndetse no guhohotera uwatanze amakuru n'ibyaha kano kanya kurikiranwaho bibiri aho mu mizi yaburanaga ibyaha bine yego reka dusubire noneho inyuma mu mizi bwo yaregwaga iki mu mizi hari harimo n'umudi bino byaha n'umudi nkuko babivuze ariko urumva ko uyu munsi baje kubigenza cyangwa se baje kubisuzuma neza basanga ibindi byaha bibiri byo bigomba kuburizwamo uyu munsi arimo kuburana ibyaha bibiri irimo gutangaza amakuru ibihuha ndetse no guhohotera uwatanze amakuru ndetse bavuga yuko uvuga yuko yahohote kuba yatanze amakuru yari Mutesi Jolly ndetse uyu munsi akaba yaratangaje ayo makuru abinyujije ku kitangazamakuru cyitwa Jaras TV yego ndetse n'icyitwa 3D TV Plus uyu munsi yahinduriwe izina muhi ibi byaha byose umuntu ubyumvise abari mu rukiko bumvise ko ari ibyaha biza bizenguruka ku muntu umwe ni ibyaha uyu Jean Paul Nkundi neza akurikiranyweho bivuga ko yakoreye uyu Mutesi Jolly birimo guho kumuhotera amuhora gutangaza amakuru ndetse no gushinjwa kuba hari amakuru y'ibihuha yatangaje kuri uyu Jolly ntabwo ukurikije uko wabyumvishe mu mboni zawe ntibyaba ari ibyaha ari umubano utameze neza hagati y'umuntu n'undi ahubwo bikaba ari ya system ya munyumvishirize sinzi uko nabivuga cyangwa sinzi uko nabyita gusa mu kwisobanura kwa Jean Paul yaje no kwivuga neza aravuga ati
nje bibaye ngombwa ko uyu muntu naba ndi kumutuka cyangwa se naba ndimo kumusebya ati nyina babwiza ukuri yuko uyu mutezi rero tutarahura n'umunsi numwe ati mwambwira gute cyangwa se mwanyemeza gute yuko uyu muntu naba ndi kumutuka cyangwa se kumusebya cyane cyane ko nuhagarara icyumba kiburanisha yavuze ati ese koko gutukana nyacyo ni icyaha cyangwa se gutuka umuntu nabyo twabyita ko umuntu abakoze icyaha n'ikibazo abantu cyahariye gutuka umuntu yego gutukana aya ngo cyangwa se kwanga umuntu yo kwanga umuntu byo nta cyaha kiri ibyo ni icyaha kwanga umuntu byo namahita amashingiye kumaranga mutima umuntu ashobora kugira mwumva giye sinishimiye ibyo ukora tunabwiriremo abantu hari giye ubwira umuntu uti ibintu ukora nge simbifana bikaba urwango bikitwa urwango ese kubwira umuntu ubwo no kumwanga bwo nabwo bigize icyaha ndakwanga yego nta cyaha kirimo ndakwanga roya aho reka twumvikane nta cyaha kirimo kuko sintegezwe kugukunda yego urumva rero kuba nkwanga ahubwo ikibi nibyo nagukorera nitwaje urwo rwa umuntu nkubwiye ngo ndakwanga ubwo nabwo nabo ngize icyaha ubwo wabambaza ngo unyangira iki hubwo oya icyo unyangira ibyo nibikureba ahubwo nyuma yo kunyanga ibyo uzankorera nibyo bigize icyaha none se sibyo nyine ubwo rero kuba unyanga nta cyaha kirimo nese ubwo nanjye numva nta cyaha kirimo ubuze abantu nanga uza abantu batwanga njya ndeba muri comment hari ubwo umuntu aza akakumena ngureba ngo nka kiriya ngo kigize nanjye guhita mvuga nkuri inyuma ya kamera ngureba nkiriya nda ya jado jado ubwo abantu batamuzi ni ikintu cy'ikigabo gifite inda yigiye imbere gusa jado umwangiriya nda waba umuhohoteye twinjize rero mu rubanza ese uruhande rwunganira Jean Paul Nkundineza bo baravuga iki basobanura bate iby'umukiriya wabo aregwa ku ruhande rw'abunganira Jean Paul harimo Jean Paul ibambe n'ubundi nawe yitiranwa nawe uyu munsi abarizwa muri Rwanda Media Commission cyangwa se RMC ni ihuriro ry'abanyamakuru cyangwa se rishinzwe abanyamakuru bigenzura akaba ari nawe umuntu ushaka n'ukananya ushaka kuba arimo kumuhagarariye mu buryo bw'amategeko bagendeye ku magambo atandukanye cyangwa se ku magambo bagiye bameshoninga iminota cyangwa se amasegonda uyu Jean Paul yagiye akoraho ibiganiro aho bavuze ku magambo uyu Jean Paul yagiye asa nkaho atuka uyu muntu wita ko yatanze amakuru harimo nko kuba yaramubwiye yuko ngo ari empori abantu babyumve ni umuntu utagira ikinyabupfura harimo nko kuba yaramubwiye yaravuze yuko n'utugambo twinshi dusa nkaho natwo tugize reka tugende akantu ku ari mafia muhire abantu kugira ngo baze kubyumva ubwo mafia turaba turiretse mafia turaza kuba turigeraho sibyo reka tubanze duhere ku ijambo ryitwa empori ni umuntu udafite ikinyabupfura yego eze muhiko nta gipimo gihamye cy'ikinyabupfura kibaho ngo mvuge ngo ubwo utageze aha ubwo empori bwawe nubwo nibwo jewe ndamutse mpisemo kubona ko ibyo ukora mu gipimo cy'ikinyabupfura gye nagennye ndamutse mpisemo kuvuga ngo nta kinyabupfura ufite nkoze icyaha nta kinyabupfura ufite ubwo nanjye nakubaza ngo icyo kinyabupfura ushaka kumbwira ko nafite ni iki reka nk'urugero turererwa mu bice bibiri bitandukanye sibyo ubu nk'abantu bo mu Mutara biba bigoye kubona umuntu wo mu Mutara bari yab'imbere ariko bari abantu bahakuriye abantu benshi bagiye bava za Uganda baborozi kumubona wenda arya nk'indagara aya biranagoye sibyo urumva hariya urya none n'indagara bo babifata nk'ishyano ariko hari ahandi mu bindi bice bafata indagara nyine nk'ibyo kurya by'ibanze tujye rusizi isambaza ni munani ese barasindagara n'undi sambaza nizo ndagara sibyo none se muhi nindamuka mvuze ngo wataye umuco kubera ko urya indagara uri wa rusizi sibyo njyewe ngendeye aho mpagaze ni wacu nta cyaha nkoze ahubwo ndamutse nitwaje ko nta kinyabupfura njyewe nagennye ufite utujuje ikinyabupfura nifuzaga nka guhohotera nibyo bigize icyaha yego ariko kuvuga ko nta kinyabupfura nta cyaha kirimo twigira ku ijambo ryitwa mafia oye reka Jean Paul nawe Jean Paul nawe kugira mu bwisobanuro cyangwa se mu gusobanura ijambo empori yavuze yuko iri jambo yari yikoreje cyangwa se yarivuze kubera yuko ku rubuga rwa X cyangwa se rwabo zirwitwa Twitter uyu mukobwa cyangwa se mu ijambo yigeze gutangaza avuga yuko abagabo ari inyana zimbwa ariho yabajijwe n'umunyamakuru witwa Jaras cyangwa se ukora ku itangazo cyitwa ngo Jaras official amubaza ngo ese uvuga kuki
kuba Jolly yarisaba abagabo inyana zimbwa. Noneho we ngo mu buryo bwo kugira ngo iryo jambo rikoreshe mu buryo bwo kugira ngo agaragaze ko ubwempori nyine ari ukuba nyine ukuba umuntu nyine adafite iki adafite ikinyabupfura ni ikinyabupfura afite ikinyabupfura kidahagije kidahagije ati iryo jambo nikoresheje kubera yuko iryo jambo numvisha asa nk'ari ugupfobya ariko se ubundi hari umuntu reka tuganire mw'abanyarwanda mwe muratwumva hari ukuba umuntu muzima umugo noneho ufite profile yo kuba ari miss yego kwihandagaza ukavuga ngo abagabo ni inyana zimbwa ariko urabizi ko iyo saga yabaye igiye kinini kandi abantu barayizi yanabayeho aho byana aho na muntu wese witwa kuri umugabo byamubabaje ndetse nyuma uribuka ko haje kubaho ikiganiro nuza Miss Jolly yakoranye na Irene amubaza ngo ese koko ngo niki kigaragaza ko umugabo ngo babaye ngo nyena yimba ngo niko kwa kuni ngo umugabo ngashaka kuba ngo yatera nk'umukobwa inda ngo bikarangira ngagize ute ntabwo ari ntabwo bimugira inyana yimbwa muhi sibyo reka nkubwize ukuri erega ikinyabupfura tugenewe noneho ku mahame n'indangagaciro na kirazira z'abanyarwanda n'abanyarwanda kazi sibyo gutukana mu ruhame ni ishyano nicya zibyo noneho umuntu araje aravuga ngo kuko watukanye mu ruhame rwose bigaragaza ikinyabupfura gitse ngo abagabo n'inyana zi wenda ngavuga ngo Kevin n'inyana yimbwa ntago yigeze abi none ndu umugore se n'umugore na yimbwa inyana yimbwa inyana yimbwa inyana imbwa y'inyana ni inyana yimbwa ushobora kubyumva mu buryo bubiri ishobora kuba ari inyana yitwara nk'imbwa sibyo cyangwa ikaba ari imbwa yitwara nk'inyana cyangwa ikaba ari n'imbwa ifite ikibwana nyine wenda bataziriye inyana kubera ko baravuga ngo ujya kuyirya ayita ikimasa iryo jambo ndizi ubundi ku basaza yajyaga kumva kuva ngo kwa cyenda wanyana yimbwaho reka twigarukire noneho ku ijambo ry'icyitwa mafia mafia bivuga ko bifite aho bihuriye n'imodoka uyu Miss Jolly ndetse nabo bafatanyaga gutegura irushanwa rya Miss East Africa University niba mbyibuka neza batigeze baha umunyana shanita ibyo byagarutsweho na Nkundi neza Jean Paul avuga ati ibi bintu impamvu kugira ngo mvuge ko bino bintu byabaye ubu mafia ati hari kuba irushanwa ryagombaga kugira ngo rihereze Shanita imodoka yari yatsindiye mu gihugu cya Kenya siho muri Tanzania ati ngo kuba baramubwiye yuko iyi modoka agomba kwifotorezaho ariko atagomba kuyibona yego ati byaturutse kuki rero ibyo bintu ngo byaturutse kukuba ngo iyi modoka ngo yatwariraga ngo yitwarirwa ibumoso ngo kandi mu Rwanda dutwarira iburyo dutwarira iburyo afite imodoka muze kutwibutsa ngenda n'amaguru oya nibyo yego uhita ubibona neso ino modoka duhagazeho hano si ibintu hano ni ibumoso mani ibyo kureba ibumoso ni uburyo birabigoye bisaba kujya ngo banzure bavurire wangiriya nayo iri ibumoso ubwo bavuze yuko iyo modoka itwarirwa hehe ibumoso ubwo bwo ni iburyo kandi izo mu Rwanda zitwarirwa ibumoso ese ubwo nubibonye si nkwereza ndabibonye uzakora ikizamini ubwo yakombye kuba yadusetse ariko ubwo baratwahise tumukebura urumva yego ati iyo modoka ikintu cyabaye no kuba yarakoze nicyo nakwita ngo ni ubusesenguzi kuri iyo saga ati niho nabonye ko iyo modoka mbese bayimwimye bu mafia ati niyo mpamvu ugiye mu kiganiro umunyamakuru nanjye yambajije icyo mbivugaho ati mvuga ko ibi bintu nabikoze byakozwe bu mafia muhire ndagira ngo tuze gusa nk'abahuza izi ngingo ebyiri uribuka uwitwa Muheto Nshuti Divine batinda kumuha imodoka nabyo bikaba ikibazo uyu Jolly ari mu bantu bahagurutse bakanamuvuganira bose nawe yari amaze gutanga n'ikirego siko byagenze yari yaratanze ikirego shanite avuga ati ngiye ni gute nemerewe iki none nkaba nakibona ati bino bintu byabirimo ubutubuzi ibyo nibyo Jean Paul yese acamo ahita avuga ati rongeye bino bintu ngiye nifashe nk'ubu mafia ati iryo jambo rero narikoresheje muri iyo constant ati kandi nta rwango nari mfite cyangwa se nta kintu kibi nigeze mbivugana cyangwa se urwango hanyuma rero ubwo uwitwa Jean Paul Nkundi neza mu bindi yaregwaga bikavugwa ko ngo harimo icyitwa amakuru mahimbano inkuru mpimbano zari izihe muri uru rubanza mu bivugwa mu rubanza mpimbano haje nk'umwanya wo kugira ngo Jean Paul avuga ati njye mu makuru mfite cyangwa se njye nakurikiranye ariko atari ngombwa kugira ngo nangarize hano umuntu uza mu ruhame yasaba kugira ngo tujye mu muhezo mfite amakuru yizewe cyangwa se mfite amakuru
yagendanye n'iri rarushanwa cyangwa se uko iri rarushanwa ryagiye rigenda ati hari makuru benshi bataza atari ko ngewe nzi ati byasaba kugira ngo tuburanire mu muhezo kugira ngo aya makuru nyababwire ati cyangwa niba bishoboka bazaje mu batanga bamya barimo barimo Mutesi Jolly ngo harimo n'uwitwa Mutesi Jolly umushinja se akagaruka akaba n'umutanga buhamye yatanze ingero z'abantu batatu avuga ngo bazaje kureba umuntu zaba muri record babafashe cyangwa se muri mu gihe bajyaga kubazwa muri mu bugenza cyangwa mu bugenza cyangwa ati bazasuzume inyandiko mvugo zabo z'ibyo wenda batangaje ati harimo amakuru yibanga cyangwa se harimo amakuru ashobora kuba yakwifashishwa n'urukiko kugira ngo arenganurwe cyangwa se agaragaze ukuri kw'ibyo we yavuze ati rero niyo mpamvu urukiko rubibe ngombwa ko turushyira mu biheza ati genewe babwira kano kanya atari ko kwako turi muri rusange ati ntago nayivuga ndetse n'uhagarariye icyumba kiburanishaje kumusaba avuga ati se birashoboka ko twa runo rubanza twarugira twarushyira mu mihezo Jean Paul avuga ati rero ntago byashoboka ati reka tubireke ati ariko byo byose abantu mbabwiye cyangwa se iyo orientation bahaye yabo bantu nimufate nimugerageza kureba ibyo bavuze cyangwa se ibyo batangaje ati harimo amakuru Jean Paul aratinya nde utuma yifuza ko urubanza rujya mu muhezo Jean Paul ikorima akantu yavuze sinzi akantu yavuze nako gasanga gakomeye avuga ko hari umwe mu bakobwa ba nyaminga ngo wakuyemo inda byaravuzwe ariko byaravuzwe mu bihe ngo ndetse ngakaba yaratewe ngo n'undi muntu ngo uraho nawe ngo usanga nawe wari ufite izina rikomeye batari bamwe bo kwa Prince Kids ngo ubwo naho nyine ubwo ntabwo igeze abijyamo cyane umukobwa ntabwo wamwumvise ko ari inkuru zavugwaga avuga ati ati byo ntago ari ibanga ndetse bamwe no mu bihe bitandukanye wenda turaza kwirinda kubyinjiramo cyane bamwe bakanavuga ko ngo yaba yarafashijwe n'uyu Jolly kubona uburyo bwo gukuramo iyo nda iyo nkuru yaravuzwe nubwo atari cyo dushaka kuza kuganiraho mu bindi byavugiwe mu rukiko wabonye ko habayemo gusa nkaho ubushinjacyaha uburemere bw'ibirego byaregwa guyu Jean Paul butari kuba bunini butari kugira ireme hajemo ibintu byo gusobanura cyane iyo mpamvu urubanza rusa nkaho rwatinze cyane ndetse n'uyu muntu akano kanya urabona ko urubanza rwacyari kujya kumusozo warwo ari nabo bashaka kuba bazatubwira umunsi bazasoma urubanza izasomerwa iyo mpamvu kano kandi tutavuga ngo urubanza rurarangiye iburanisha ryo riracyari kumera cyangwa se baracyari kuburana ariko igihe itari cyangwa se kugira ngo bazasomereho imyanzuro y'urubanza kuno ruzaba rumeze nabyo bizatangazwa naho ubwo havugiyemo ibintu byinshi Kevin havugiyemo ibintu byinshi ariko reka iby'urubanza rwa Jean Paul nse nkuba mbishyize ku ruhande gato ndakubonye utaza kugira uncikira mushuti wawe yareko yongwe ubu ngungu ari kunywera icyayi ku gisozi ngo ageretse kuguru kukunda yongwe yamaze kurekurwa ndetse amakuru mfite nuko yamaze kuva muri gereza nkuru ya Kigali yariyo mageragere cyangwa se igororero rya Kigali ya Kigali uyu munsi akaba yagiye mu buzima busanzwe ndetse akaba yahawe igihano cy'umwaka usubitse akaba yaciwe n'amande 750,000 agomba kuzatanga ayo niyo makuru kano kanya hari ayo mafaranga se nayo yarasubitswe cyangwa yagomba kuyatanga amafaranga se ajya asubikwa amafaranga ntabwo ajya asubikwa ni ukuvuga ngo uwitwa Yongwe wari ukurikiranyweho ibyaha bitandukanye birimo kwihesha ikintu cy'undi kuburiganya n'ibindi byaha bitandukanye uba ari mu rugo Yongwe arongera agaruke ku muhanda twike sinzi ariko biragoye buriya iyo umuntu abaguhaye igihano cyo kugira ngo iyo guhaye umwaka usubitse w'igihano nibaza neza yuko nawe uri umuntu utekereza neza ntabwo wahita uza kuri iyi mihanda kuvuga ibintu nyine biterekeye kuko ushobora gusanga uvuze n'ibintu bigize icyaha ejo ugasanga barongeye n'ubundi barongeye basa kandi ngo iyo bagufukatiye umwaka rero usubitse barawukuba barawitaho iyo ugiye gufungwa urabanza ugakora cya gifungo gisubitse cyarangira bakabona kujya kukuburanisha bayo bose bahita bawukuba rwose numva ko ni ibintu nyine ugomba kwiyengeseramo cyane byamamare n'inkiko kabaye ibintu byo byakomeye cyane niyo mpamvu buriya muri iyi minsi tugomba kujya twitondera amagambo tuvuga cyane cyane ko naje iyambura isigaye ringanganirira ngo ibyo bintu wavuze ngo bigize icyaha nabonye na telefone gusona mu rukiko
ntabyo bigize icyaha ibyo bintu se buriya yagabura nakintu kitagira nyina amategeko agihana urumva ese ubwo niba iburanisha rigiye gutangira kuvuga ati muzimye umuntu zibye telefone ugasanga umuntu wenda waruri mu rukiko cyangwa se waruri mu cyumba kiburanisha telefone irasunye n'ese ubwo nabatumye nabatumye ngo baramubwiye ngo genda ube wicaye hariya ube witekereza oya biriya nyine byo bishobora nyine hari aho agomba nyine hari ahantu n'ahantu nyine umuntu abagomba nyine kugera agatuza nkuko uyu munsi tuzi neza ko yugeze mu rusengero ubugomba gutuza hari akaririmbo twajyaga turirimba kera mu badive ngo mutuze mutuze mwoguhwihwiswa ibaza ariko nawe telefoni irasonye mu rukigo oya bavuga ati muzizimye ubwo gahunda yahita iba nk'iya skaitu ati genda ube wicaye wige oya hari aburanze nyine umuntu akamusobanurira cyangwa se ukamuheza amasomo akamubwira ati nibizongere hano hantu ni ahantu hakomeye ahantu hagomba kuba hageze ute aho ugomba kuba hafite ubwisanzure cyangwa se umutekano uhagije kugira ngo utabangamira icyumba cy'iburana cyangwa se utaza kugira ibyo usagarira ibyo usagarira niyo mpamvu bavuga ati rero muzimye amatelefoni yanyu cyangwa se niba utayishoboye kuyizimya shaka kukwishyira muri silence ariko itaza kubangama nuko byagenze rero ngayo nguko nayo yarayo mu rukiko hari benshi nabonye ari abanyamakuru benshi ni benshi n'ese ko n'ubundi jampo nayo ari umunyamakuru ni gute tutabaduha nakurekura mbere yo kukubaza aka kabazo abanyamakuru ku rukiko rwa mugenzi wabo gutya hajya habamo kwicara tukiga tukamenya ngo ibi biravugwa ibi ntibivugwa sinzi ariko bijya bibaho cyane cyane buriya cyangwa tuhatwijaje cyane kontekst ariko akenshi urabona ko no mu minsi yashize yakoresheje inama itumira abantu bamwe mu banyamakuru batandukanye nyine bayazigo nyine gukora nyine zino content zijyanye wenda n'ubutabera cyangwa se zino content zijyanye wenda n'ibintu by'urukiko aho bababwiye ati rero hari amagambo amwe nagushaka kuba wavuga akaba agize icyangwa uko twaze tubivuga ati no mugomba kwigengesera ati ijambo ryose rikoreshwa cyangwa se rikoreshwa mu rukiko ati ni ijambo nyine riba ryara bigenewe cyangwa se ni ijambo riba rya narisabwa kwitondera kugira ngo witondere akenshi ko no kugira ngo unabivuge wirinde kwivuga mu mujyo wawe ahubwo ukoreshe inyito nyazo nyine ati rero mujye mwitondera amagambo muvuga niyo mpamvu natwe nyamuneka niba hari icyaha tuba dukoze mu mvigire yacu nyine ubwo mujye mutwihangana mujye mubyumva waca no muri comment ukadukebura nimero zacu zazipininze aho ngaho ushaka kutubwira uti wa mwana we aha ngwakotoye erega buri umuntu yigera nyine ku bandi ushobora kuba wakoze icyaha uzi neza ko atari icyaha ariko iyo umuntu akwegera akubwira ati icya kintu oya ariko njyewe nanashimire wari kugikora gutya nanashimire maitre ngira uwo nsanga sauver ni umwe mu bagabo badahwema kutubwira ko aka kantu wakabaye wakavuze gutyo ubutaha uzagakosora oya aho tunashimira n'abarimo ba kirofasi barore uyu munsi wenda baduhagarariye nk'itangazamakuru ry'igenzura ndetse tubasaba kugira ngo bajye bategura n'amahuriro menshi kugira ngo tujye duhuriramo tuganire bagire ibindi byo badukeburamo kubera ko burya ibintu dukora bisaba kugira ngo uhore nyine uhozaho n'uguhozaho nyine n'ugutyaza kandi urumva uyu murimo dukora baravuga ngo amagambo menshi abyara ibicumuro kandi bidusaba kuvuga niba bidusaba kuvuga rero ntabwo rwose uravuga ugacumura bajye banyuzamo bakande ariko boroshyamo oya nibyo mwiri nagushimiye rero keretse niba hari ryo naba nkuniga oya nacyo reka ubwo Jean Paul wenda tumwifurize kugira ngo nawe wenda igihano cye wenda bagisubike cyangwa se banamubabarire kuvuga ngo ubushinjacyaha bwamusabiye igihano cy'imyaka icumi urumva ni ibintu bigoye cyane miliyoni eshanu buriya rero muhire imyaka icumi abazi ibyo amategeko bavuga ko ngo buriya iyo bigoye gusabira imyaka icumi kuko bamubwira ati imyaka icumi tugomba kugusabira yumiwe imyaka icumi uzira ijambo mafi na empoli ubu nawe uzazira kasa mutwe aya iryo jambo ntabwo ari iryanjye ntabwo ndifite kopi murakoze cyane rero mukomeze kubana natwe wibuke gusangiza inshuti zanyu ibiganiro dukora umunsi ku munsi kugira ngo turusheho kwagura umuryango dukoreramo murakoze.